Yes, turizera ko mwaramutse neza cyane ubu ngubu akaba ubusi mwibura bihagaze saa tanu mwaramutse ariko njye numva bavuga ngo umuntu wese mutabonanye kuva mu gitondo arambwira ngo mwaramutse yes mwaramutse ariko ni mu gifaransa bibubana ngo bonjour na nimugoroba yes nabira na nyuma ya saa sita ku muntu utarabonana mu kinyarwanda byo bivuze nyine iyo bivuze umuntu arakwikiriza ariko nyine ngo mubyishe abese yumirwa aravuga ati none si uyu we ni bwa kibyuka turizera ko mumeze neza aho muherereye hirya no hino ni umwanya wa showbiz trends amakuru abagezweho mu myidagaduro hirya no hino ya yandi abagezweho tukayakubwira nta miyaga dushyizemo siko bimeze tuvugisha ukuri turi kuvuga amakuru incamake biba biri kuvugwa n'abantu batandukanye hanyuma tukagira comment nkeya twongeraho uko mbyumva cyangwa se uko iva abyumva hanyuma n'abahuri ushobora kutwandikira ukavuga ariko ibyo bintu muvuze nge ndumva bimeze gutya yes aho ngaho ushobora guca kuri social media za BTN TV cyangwa se tugaca inbox kuri Instagram zacu cyangwa se umuntu ufite nimero ya WhatsApp cyangwa se message isanzwe inbox ukatwandikira ukavuga se ibi bintu muri kuvuga nge mfite iki gitekerezo nge ndabibona gutya nge mbibona gutya mbyumva gutya nk'uko ubyumva nyine ko baba ari ibitekerezo byawe rero uyu munsi Jacobi uyu munsi turaza kubabwira Ange Kagame muri iyi minsi yatangaje ko hari indirimbo rwose iri kumukorera umuti ese uri gutekereza ko ari iyihe ndirimbo ni ikinyafuni hembura uri gutekereza ko ari iyihe ndirimbo nijye wasanga ari closer who knows niyo mpamvu turi hano kugira ngo tukubwire b'ibyamamare ubundi imiziki bajya bayumva cyangwa bakagira niyo bitaho cyane turabikubwire turakubwira kuri DJ Adams umugabo utajya nawe uri pfana nawe ntago ajya arya imboga ndetse turanyarukira no hanze y'igihugu gatoya tukubwire mu baturanyi naho uko byifashe amakuru ya showbiz Jacobin tudatinze rero reka tuhite duhera kuri iyi nkuru y'uyu mukobwa ari si fest dota sibiri nimba bijya bibaho kuko mbyumva bishobora kuba ari ibyo ngibyo kurumva ngira ryavuga iyo ari umumeri bamwita fast net mama we yitwa fast net rero nawe mwise fast daughter ni umukobwa wa nyakubahwa perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame akaba ari ange kagame n'ubundi mu minsi ku munsi w'ejo nibwo yagerageje gusohora amarangamutima ubwo yacyukingaga avuga ati indirimbo iri kumfasha muri iyi minsi ndumva nyine niyo ndi kumva cyane iyo ndirimbo yaba ari iyihe yes ni indirimbo y'umusore witwa Omalay ni umwe mu basore bari kugenda nabo babikora neza bagenda bazamuka neza hariya ni umunyanigeria iyo ngiyo ni tweet mubona ya Ange Ingabire Kagame yanditse ati listening to godly Omalay is a morning ritual at this point kuvuga ngo iyo ndirimbo yitwa godly y'umuhanzi yitwa Omalay muri iyi minsi bana uri kumukorera Omalay ni umusore w'umunyanigeria nawe ukiri mutoya uri kugenda azamuka neza cyane mu muziki ariko iyi ndirimbo we ntabwo uri gukorera iyi nayo ni fresh ariko hari akandi nkunda cyane katari aka ngaka kandi twaba tureba kare ariko bagakunda gukurikirana Omalay iyo ndirimbo yes iyo nkunda lolo niyo nkunda cyane ariko ni godly nayo ni sawa cyane buriya hari abantu babazi ko hari abantu baba batari bazi ko wenda na Ange ashobora gufata umwanya kumva umuziki mu minsi yashize yigeze kuvuga n'iz'abanyarwanda akunda kumva ahubwo ngubu yanatwa updatinga nanone akongera akatubwira iz'abanyarwanda zigezweho wasanga harimo nka kasamoya zigezweho mani zari zigezweho nsuje inshuti zacu ziri ko tureba muri kano kanya ari umuntu unyatse lisite se naje ndaguye guhereza mu kanya y'indirimbo nge ziri kubinkorera kuko ntabwo ngombwire iziri kubinkorera abadukurikiye nyine abadukurikiye mufite nimero zacu mu gikari ushobora guca mu gikari nawe ukohereza akalisite k'indirimbo byibuze eshatu ziri kubigukorera
niba ufite iki cyumweru turimo kumva bimeze bityo uri kumva yo uhora kumva yuri kumva cyane yisubiramo karangirwa avuga tareka karangiye yisubiza inyuma ugasubiza inyuma ariko ubwo ni kuri message tu uciye mu gikari ufite nimero yanjye cyangwa ufite nimero ya Jacobine ubundi ukatubwira uko bimeze unadusuhuza turabizi ko mpamvu dukurikiye muri benshi mwamukunda amakuru tuba turi kubagezaho niyo mpamvu nyine nako ngaho kaba kagomba kubaho tugasoma ubutumwa bwawe nyine ukatubwira uko umeze n'inzo ndirimbo nawe ziri kukumerera neza cyane hanyuma Jacobi iyi nkuru igiye gukurikiraho ni inkuru yasohotse mu ntangiriro z'iki cyumweru yego ku itariki ya mbere ni inkuru yasohotse ku kinyamakuru cyitwa Inyarwanda hasohotse inkuru ivuga iti ubukene bw'abakunzi ba muzika nyarwanda bw'abafana ba muzika nyarwanda nibwo butuma abahanzi mu Rwanda badatera imbere ibyo bintu ubundi tutaranajya kure mu ijambo rimwe urumva aribyo ngewe iyi nkuru narayisomye inshyira mu gihirahiro niko nabyita ndatekereza ndavuge se nibyo koko turakennye koko ku buryo niba umuntu nahise mbona habaye ikibazo mu minsi ishize umuntu umwe ari gusaba ubufasha abantu baba YouTube cyangwa se bakoresha YouTube baramuzi asaba ubufasha bw'umwana we mu minsi ibiri inkunga yari imaze no kurengaho ayo bari basabwe kugira ngo umwana we abashe kuvurwa basabaga miliyoni 50 mu minsi ibiri yahise abona miliyoni 50 n'enye mperuka zazina zikuba 50 n'enye kandi yarakeneye 50 nkibaza ngo ntise niba umuntu sinzi niba ari ukutagira impuhwe cyangwa imbabazi gusa ntabwo ari ikibazo cy'ubukene kuko ubushobozi bwo abanyarwanda cyangwa se abafana barabufite hari uwahise umbwira niba byibaza arambwira ati ariya mafaranga ashobora kuba yaraturutse muri diaspora navuga ni none si iyo diaspora umuziki wo ntabwo ureba n'umuziki barawureba ntabwo twavuze ngo ni abatuye mu gihugu inkuru ntabwo ariko yavugaga uvugaga ko ari abafana b'umuziki nyarwanda kuvuga ngo hari n'abatari abanyarwanda ariko ari abafana b'umuziki nyarwanda kandi barahari yes urumva rero nibaza ngo iyi nkuru nibyo ubone nkavuga ntari ko buri umuntu wayanditse ashobora kuba afite icyo yashingiye yes nicyo cyatumye we aranditseho ngo ni uko mbibona niko hari handitseho aranditseho ngo uko mbibona ubukene bw'abakunzi b'abafana ba muzika nyarwanda nibwo butuma abahanzi badatera imbere hanyuma buri wese afite uko abyumva cyangwa afite uko yabyanariza bitewe n'uko akurikira muzika gusa ngiye ku giti cyanjye nk'umuntu uba muri muzika ukurikirana ibintu bya muzika umunsi ku wundi ntabwo ngiye nemeza ko ari byo kuko ntabwo abafana b'umuziki nyarwanda bakennye ahubwo babuze bya bindi bibanyura bya bindi biri butume yikoramo akishyura ikintu ngewe ndi buze kurebaho ntabwo ntekereza ko wenda ngo babuze ibyo banyura bibanyura sorry kubera ko ibiba bihari n'ubundi turabyenjoyinga tuvuga yakubise yashwanyaguye sinzi ibitunyura ibyariyo rero ibinyura ntabwo ari byo bikunyura ariko niba ubonye umunyarwanda kuva uhereye kera usibye ko kera izo social media zitari ziriho ukabona umunyarwanda ageze kuri 1M ntabwo ntekereza ko ari gukora ibitanyura abanyarwanda kandi babireba buriya reka nkwereke ni kazibaho yego nibyo nibyo kwishimira ko dusigaye dufite umuhanzi byibuze wagize views miliyoni 30 zirenga ubuzirinda kugera 40 ariko nanone ni fovoir kureba icyo gihe bimaze hanyuma ukareba nyuma yaho ibikurikira biri kugenda gute sibyo aha hanyuma ngewe kuri icyo ngicyo cyo kuvuga ngo ntabwo abahanzi bakora ibyo bagakwiye gukora niko mbibona sibyo mbona abahanzi badakora ibyo bari bakwiye gukora ni ukuvuga ngo ntabwo twebwe ibihari turaza bakatubwira
abanyarwanda barahumutse sibyo hari umuntu uragenda ukazana injyana runaka ngo kubera ko wayibonanye abanyamerika kubera ko ari igezweho muri amerika urumva ugahita uza ukavuga uti eba ni injyana niyo nempoje mu rwanda pa ugatangirwa kubita none rimwe na rimwe kubera ko uwo waciye mu itangazamakuru ufite na discipline n'iki usanzwe ufite abanyamakuru aho hafi wenda bagusupportinga bakagyara kuri mikro bakagutaka eh yatwitse injyana ni nziza nibiki urumva ukagyara nta muziki mwiza mu Rwanda uhari no umuziki mwiza urahari ariko uburyo abahanzi babiduhamo ntabwo bari badukomvenka ku buryo wumva ko ushobora gufata ibihumbi 10 cyangwa bingaho ukajya kugura album uyu munsi ikintu ngewe ntekereza wa mugani ntabwo biraba ku rwego rw'izi yes mbere yuko tujya no kucyo bamwe bagiye batangazaho ariko uko biri ngewe ndashimiye wakoze neza uvuga ngo aho byari biri imbere umunyarwanda utaretse no mu muziki nyarwanda no muri sinema byarabaye aho twumvaga ngo sinema zose ni teatre filime nyarwanda ni ikinamico ariko ubu ngubu niba dufata umwanya tukareba filime z'inyarwanda cyane ndetse no mu Rwanda no mu muziki niba aba DJ baracurangaga indirimbo zo hanze gusa mu Rwanda ko kazari nka kamwe nyine ngiye ku muntu wenda ngo bavuganye cyangwa w'inshuti ariko ubu ngubu ugashobora gusanga DJ ari ku DJ indirimbo z'inyarwanda gusa uvuga ngo hari etape imwe avuyeho hari n'indi agezeho ntekereza kuri uracyari urugendo ntabwo duhagaze ntabwo twavuga ngo nta kintu ngo dushoboye ngo ino ngubwo ngo nimuze baraguhereza ibyo bafite nabo niba ari experience bari kuyifata bazabiguhereza wenda mu myaka iri imbere kuko nabo ikibazo ntabwo ari ubwo ntabwo aribo bazabiduha abandi bazaza nibo bazabiduha nkuko hari n'abandi baje bagaharura ikibuga bakigisha ko hip hop atari injyana nyine y'abantu b'abanywa rumogi turabyumva ariko byari bigoye ntabwo rero hip hop yahita igera ku rwego rwa rundi twumva ari nka gospel ntabwo bishoboka ngereka nkubwire Jacobi impamvu abahanzi wenda mu Rwanda badacuruza ni uko nabo umuziki batabikora nka business ntabwo nimba bafite n'ibitekerezo byo kuko babatekereza ko bakora nka business bakora nka business ariko mu buryo bukiri hasi business yabo iracyari hasi niyo mpamvu batarabasha gukomvenga umuntu ngo ayigure kuko ni business ni ubucuruzi sibyo Jacobi niba ukoze indirimbo uvuga ngo ngiye gukora business y'umuziki yego nibyo ni byiza ufite niyo mpano indirimbo urayikoze turayishimye noneho se ni gute ya produit yawe uri buyikundisha abantu uri buyereka abantu ukagabanya ubwiyemezi kubiyemeraho ngo kubera ko bagufannye ibaza ariko kubera ko ngo wasohoye indirimbo abantu bakagufana utangiye kubiyemeraho utangiye kwigira uwa cyane kandi uri muri business urifuza ko bakomeza kugusapotinga kugira ukomeze uzamuke icyo gihe rero business bipfuye ariko ibyiza uvuze uti nanjye ni business nyine ndimo iyi business yanjye ndayitwara gutya ureke kuvuga ngo producer uharawe n'umwe ku mugani wa DJ Adams uvuge ngo kanaka kuko nimba ntakoreye kwa kanaka tusome imbere abanyarwanda bakurikiye showbiz trends DJ Adams nawe ni umwe mu bantu bashyize bagize icyo bavuga ku biturutse kuri iyi nkuru yo kuvuga ngo abahanzi nyarwanda n'abakene abakunzi ba muzika nyarwanda n'abakene niyo mpamvu abanzi badatera imbere DJ Adams nawe urabizi ko ari umwe mu bahanzi rwose b'abanyamakuru ba challenging abahanzi bakomeye cyane ni n'umu DJ amaze imyaka irenga 27 yakora ubu DJ ya challenge abahanzi icyo abona nawe kitagenda akivugiraho ngaho rero kuri iyi nkuru nawe hari icyo yagivuzeho muri kubona ubutumwa buri aho ngaho kuri screen yanyu ati niba abafana banze kugura ni ukubera ko badahabwa ibyo bakeneye nyamara bakabwirwa ko bihari kutabigura kwabo ni ukwerekana ko batabikeneye isoko si rito kuko isi yose irahari kandi kuyigeraho ntibisaba ko uhagarika aho uri kuko internet yarabikemuye niba mu Rwanda batagura kubera ubukene no mu mahanga nabo ni abakene cyangwa barakennye amasosiyete ari mu Rwanda nayo arakennye cyangwa ntabwo abona abantu bashobora kuba bahari none n'ejo bazaba bahari ibi ni bike cyane ahubwo
ibi ni bice cyane ahubwo ese ubundi ninde wababwiye ko message batanga akwishongora ubusambanyi ibiyobyabwenge kwiyemera n'ibindi nkabyo bifite isoko mu Rwanda ngo kuko no hanze yarwo bishobora kuba bigura bigurwa ahubwo media ibashuka ko bazanye ibintu cyangwa se product zifatika kuko za tweets batwitse ko bakibagirwa ko abafana bamenyereye ibyahiye kandi biboneka buri kanya bizanywe n'uwari we wese nta mpamvu yo kwihambira kuri umwe kandi bose bakora bimwe ikindi ni uko nta mpamvu yo kubigura kandi biboneka ubuntu byibunza kuri WhatsApp n'ahandi henshi muri make agaciro kabyo ni gato cyane ku buryo nta wafata amafaranga yamuvunye ngo abiguri baza nibidahari ahandi na buri wese azana umwihariko cyangwa se unique bakure ubuswa ho bwo kumva ko bose bajya kwa producer umwe ubakorera bimwe ejo bakajya ku wundi ubakorera ibindi bisa ubundi bagakomeza zengurutse akaziga kamwe ngo bategereje ko igihe hari igihe kazafunguka ni nkaho bazi wagafunze igihe azafungurira niba koko ahari urumva ubutumwa bwa Adams we ntabwo turi buvugeho cyane kuko nawe ni ibitekerezo bye nawe ni kabyumva buri muntu afite uko abyumva inkuru byaturutseho ni gutyo yavugaga iyo niyo yari titre y'inkuru ubukene bw'abafana b'umuziki nibwo busubiza hasi abahanzi nyarwanda nuko inkuru yavugaga yes abantu rero batandukanye bari kugenda bayitangaho ibitekerezo cyane cyane by'umwihariko abakurikira muzika hano DJ Adams mu butumwa bwe hari aho avuga ko aba media zibeshya abahanzi ngo batwitse kandi koko tuvugishije ukuri ku rundi ruhande hari ahantu mbona aribyo umuntu akaza akakubwira ngo amaze umwaka cyangwa amaze imyaka ibiri ari gukora album nyamara wamubwira ngo izo ndirimbo ziri kuri album ni izihe akakuzanira za ndirimbo n'ubundi yahereye haririmbo ngo niyo album azanye ngo yari ari gukora mu mwaka yari amaze sibyo kandi ukajya hariya ukavuga uti yatwitse umuziki utekereza mu myaka icumi ishize uko umuziki wari umeze ntago ari kukimeze uko turagenewa yego uko abafana bakundaga cyangwa se bafashaga barawukundaga umuziki ariko ntago bari bakabonye uburyo bafasha abahanzi nibyo bitandukanye n'uyu munsi k'umuhanzi ashobora gufashwa bashobora kuba babiri ariko byanga bikunze abo babiri baje ubu ngubu kuko mbere nta n'umwe wari uhari njyewe nemera ko rero umuziki ukura nemera ko niba uyu munsi wenda tutari kubona turi kubona ibitagenda neza espera ko umuziki ushobora umuziki urakura umuziki ushobora gukura ariko abari kuwukora bo badakura icyo kintu cyumve neza umuziki ushobora gukura ariko abari kuwukora badakura icyo gihe ntabwo ati gute sugo akubita bawukora badakura bashobora umuziki ushobora gukura ariko abari kuwukora badakura ni hahandi tuzaba twumva indirimbo y'umuntu urikumva tukamukunda nyuma y'amezi abiri atatu tugahita tumubura sibyo kandi twavugaga yaje neza arashoboye yagize iki urumva akaza akaducanganya akaririmbo kamwe cyangwa tubiri tugeze twumva yatwitse nyuma y'iminsi ingahe tugeze tumubura kubera iki bya bintu wa muziki we ntabwo yamenye ukuntu ari budirecting ku buryo bizagumaho bikajya bimubyarira umusaruro mu gihe gihoraho cyangwa rya zina rye tugakomeza kurimenya mu buryo buhoraho abafana b'umuziki nyarwanda ntabwo bakennye ntabwo bakennye pe kubera ko izi saha ntabwo bakennye of course ntabwo bakennye ahubwo karite y'ibintu abahanzi bari kubaha eske buriya rega wiga market ushobora kubaza ku mafaranga ariko ukennye ku mutima uribuka hari ikintu cyavugwaga ibi amakonsert akiba avuga ngo mu Rwanda mara yanjye turapinga ujya kureba muri konsert wishyuye yawe ukicara imbere umuririmbyi akaza akaririmba ariko ukicara umeze gutya shawa namusuzuguye cyane no no Jacobi kuki harunduza akabigaragaza mu myaka ya mbere ntabwo byabaga kuki harunduza akabahagurutsa mu nyine ni kwa kundi ni ya myumvire y'abanyarwanda aho bikiri hasi ntabwo njyewe mbona ko
ariko abahanzi badakora ibyo dukunze kuko natwe turabibandikira niba iwavuze ngo sha media media ntagari ituma ihaba kuhaje abahanzi kuko uzarebe no kuri social media niba umuhanzi yasohoye indirimbo man comments nyinshi ngo watwitse umusa ndetse niba mwe mutari media kubera iki mukomeza mubabishye babwira uti dushaka ko dukora ibi ngibi nibyo dukeneye watwitse ariko niba wamubwiye ko yatwitse nibyo wari ukeneye ahubwo mufashe yewe rwose kuri iki kintu ahubwo abantu bose badukurikiye kwa gatandatu rwose mbarabiki ahubwo turavuga ku munwa watwitse ariko mu mufuka ati umuhanzi se mani ntabyo namuherezamo ngo abayaririmbye ngo ibiki n'ibiki kandi nibyo wabushimiye nyine abahanzi bacu baduhereza bya bintu byako kanya ntago baduha niba se barabonye ko kundi byako kanya so ibyako kanya se gute ushobora gutinyuka agafata aya matente ya hano hirya ka Kigali ajyamo abantu 2000 nta muhanzi mu Rwanda watinyuka gufata ya tente hariya ngakoreremo igitaramo ari wenyine uzi aho ngaho ico ndi bugusubize kiriya gihe social media ntabwo zakora social media niba abanyarwanda dushyize imbere video nziza igaragara neza irimo ababyinnyi beza ubungu w'umunyarwanda icyo gihe ntabwo yagezaga no mu 2000 none se badaga muri concert kubera ko babaga batabonye izo video nyine ndibyo video ntabwo zabaga zirenze niyo mpamvu badaga muri concert umuhanzi niba akora indirimbo ikuzuza ama m nyine arenga yakoze video nziza ibyo ngibyo njye mbita mbigereranya nkuko yakuzuza stade nkuko yakuzuza stade hari amukuri nijya kuri YouTube se arakuramo iki bikingana nuko yajya kuri stade YouTube ntacyo akuramo Jega ni kwa kundi umuziki ukura nibyo ndikubwira kandi igihe kizagera njyewe niko byizera nta nubwo twituzi ko umunyarwanda ashobora kuzuza 1M igihe kizagera noneho yuzuze kuri YouTube ama M nyine arenge hanyuma no kuri stade yuzuze reka nkubwire Jacobi aba bahanzi bacu turabakunda kandi turifuza ko batera imbere ariko please ibintu barimo ni business ikorwe nka business ubijyemo nka business apana kuza kudushuka utubeshyesha uduhenda abana uri kumva uduhenda abana ngo wadukoreye umuziki wa danje ngo watwitse ngo wagafashe uri kumva social media ibintu byaranoroshye pe social media zaraje umaze ashobora gusohora indirimbo ugahebana hafi isi yose karari yibonye sibyo ariko se reka nkubwire reka nguhurugire kubera iki reka nguhurugire kubera ikizucu akora indirimbo hariya sibyo akora indirimbo hariya twese hano tukarara tuyimenye ko yagize miliyoni buriya kuvuga ngo ni uwo hanze ngo ibiki kumva natwe turi mu bantu bayireba abanyarwanda turi mu bantu bayireba ntagire uvuga ngo ni abatanzaniya gusa ahubwo na rusange bariya ukurikije iwabo uko bakunzwe hanze y'iwabo nibyo biri hejuru cyane kurusha uko bakunzwe iwabo kubera iki asohora indirimbo tukarara natwe twinjiye mu mubare wayo ma m yayibonye twebwe uwacu yayisohora
no kuyigeza ku bafana be n'abafana be kugira bamenye ko yasohoye indirimbo bikaba ikibazo. Icyo nico umwanzu mu Rwanda rekambiraga ntago muziki wacu ungana n'uwo muri Tanzania. Kubera iki sasa utangana? Izo nizo mpamvu twakwiye kureba. Utangana n'icyo ndi kukubwira ntago umuziki wabo wazamutse mbere yuko wacu uzamuka. Rero ni etape par etape wishaka gusimbuka. Uko turi kubona ibintu bigera ko ejo ndi bizaza. Ndabyizera no ndabyizera ko bizaza ariko ntabwo bizaza hatabayeho change hatabayeho kumva ko nimburi umuhanzi sibyo nimburi umuhanzi bire reka nkubwire ni impamvu rega nyinshi zituma abo bantu bose wowe uribwira ngusohoye indirimbo sibyo reka ngwe nkuruge usohoye indirimbo uyishyize hariye uravuze ngo ni hit rwose ni mega hit wazituye bitabaho wakoranye n'umuhanzi ufite izina muri East Africa watwitse iyo ndirimbo irinze iva hit irinze ivaho uyizaniye hindi sibyo nta nahantu nta buryo utarayamamaje reka mbivuge gutyo utarayamamaje kuyamamaza kwawe biri hafi ya nako kuko nagwambira ngo urashyira post imwe kuri Instagram ngumbire ngo wamamaje indirimbo ntago wambwira ngo ukoze interview ebyiri zonyine ngumbire ngo wamamaje indirimbo gutese ntabwo ikintu gihari bahindure strategy y'uburyo bakoramo ibiri bumve ko ni business nimba ushaka ko tugura igicuruzwa cyawe ukomve ku mukiriye nimba ushaka ko ucuruza ibintu byawe ushaka uburyo bwose bwo gukomvenka wa muntu umuguzi nabo rero nibige strategy zo kugumana abafana bagakomvenka abafana b'abafana bakahaguma niba men ari gihe cyageze umwe neza cyane kugira ngo ya etape turimo cyangwa se ya level turimo tuyiveho tujye kuyinda ariko ntabwo uri kuhumbwire ngo yo turiho ngo n'ubusa hari ikivuze kubitandukanye hari ikivuze ntabwo ari ubusa ntabwo ari ubusa ahubwo turebe ngo aha ngaha turi ntitwirare kuko ntaho twirase nta n'ikintu twageraho twere kwirara ahubwo twumve ko nibyo nakubwiye ejo bundi abahanzi b'iwacu aho agomba gutera intambwe icumi atera intambwe imwe agahita yumva ko yagezeyo nimba ashyize indirimbo kuri YouTube akabona kanaka yayipostinze agahita yumva ati nagezeyo byarangiye uwo muntu uri gutekereza uko nawe umusaruro we azawubona nyine no kuzavugana hanyuma tuve kuri iyo tanga conclusion kuri iyo nkuru conclusion yanjye ni uko abahanzi bahindura imikorere bitari ibyo ngibyo tuzahora muri ibi bazahora ari abastari bahani wacu gusa bahindura uburyo bwo gukora twagiye ku nkuru ikurikira murakoze inkuru ikurikira cyane ko n'amasaha umva amasaha nyine bari kutugenda ariko twizera ko mu kimeze neza mu gikurikiye BTN TV hanyuma inkuru tugiye gusorezaho ni inkuru yo mu baturanyi igihugu cyacu cy'abaturanyi bacu cy'u Burundi aho bagiye gutangiza noneho gutora Miss Burundi 2021 yes hari haciyeho imyaka ine iki gikorwa kitaba cyo gutoranya Miss Burundi ariko ku mugoroba w'ejo nibwo First Lady wa hariya yitwa Angeline nibwo yatangije igikorwa cy'irushanwa rya Miss Burundi 2021 urumva yarashize imyaka ine cyarahagaze kubera ngo ababiteguraga hari ukuntu bitaje kugenda neza babayeho kutumvikana ibintu nk'ibyo ngibyo biba ngombwa ko irushanwa barihagarika ariko ku mugoroba nibwo bongeye kurisubukura urabona ko noneho nimba na First Lady yabijemo byanze bikunze reka twizere ko bari abaturanyi b'iwacu nabo bagiye gutwika numvishe n'ibihembo by'umukobwa uzatsinda byazamutse nabo aje imodoka n'undi mushahara wa buri kwezi n'utundi tubona tugiye dutandukanye abo rero ni abayobozi batandukanye barimo kumwe na First Lady w'i Burundi ubwo batangizaga irushanwa ryo kuzatoranya umukobwa uhiga abandi uburanga hariya mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi uwo mutipe muri kubona muri costume niwe uhagarariye
kompanyi yahawe gutegura iri rushanwa. Ni kompanyi. Ako buriya ho nta kibazo bizatera cya COVID. Bariya bo rwose ntago COVID bayiteye umugongo. Aya babisubiyemo nibyo dupfukamunwa n'ubwirinzi ngo bimeze nasho. Ubona hariya ntabwo natwe bari bambaye kandi nibya nimugoro. Ibintu byo dupfukamunwa ntago babyumva ntago babyumva kimwe bagize na sanitizers na sanitizers turi kubona reka twizere ko iri rushanwa rizagenda neza hariya mu gihugu cy'abaturanyi. Biteganyijwe ko uzegukana ikamba azamenyekana ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa kane. Yes, kwezi kwa kane ku itariki 10 nibwo umukobwa uzaba Miss Burundi azamenyekana. Twebwe inaha Miss Rwanda murabizi ko yahagaze kubera ikibazo cya COVID. Ariko ubwo twabonye imyanzuro isa nk'iyoroshya, ariko nabwo bizatangira mu cyumweru gitaha. Reka twizere ko buriya n'ababishinzwe nabo abanyakigali mureke twihangane noneho twirinde muri iyi minsi imibare nizagabanyuke. Uzagusanga tugeze ku cyumweru yiyongereye. Icyo kibazo rero ari ukuntu abantu bahita badusubizamo. Nk'ubu ngubu uguma mu rugo bangereye icyumweru, ubu ni ukugeza ku cyumweru ku itariki 7. Ni ukuvuga ku itariki 8 ingendo zizaba zemewe ariko zitari zeguma mu karere zitari zo kujya mu ntara muri Kigali. Ubwo guma mu rugo izabivuyeho kugeza yesu gutaha, ubwo bizaba ari saa moya bikazagenda kugeza kuri 22. Ubwo nibwo hazongera gusohoka indi myanzuro. Rero ikintu tuba dusabwa ni ukwitwararika gusa tugakomeza kubahiriza amabwiriza, kuko hari igihe bakwirata bagashidukana none birongeye bisubiye rudubi. Nubwo bari baduhaye icyumweru kimwe da nyabuna rwose mukomeze mwihangane, buriya ibintu iyo bigeze hano biba bigiye kurangira. Siko bimeze iyo bigeze ahakomeye biba bigiye kurangira, hanyuma dukomeze amasengesho ndetse n'ubwirinzi kugira ngo tushobore kwirinda imiryango yacu ndetse no kukwirinda ubwacu kugira ngo tutazagirwaho ingaruka zikomeye cyangwa se zirenze izo twabonye za coronavirus. Yes, ariko amasengesho nyabuna muyakora umwe umwe umuntu ku giti cye no gusengera ahari bani mutaza kugira. Reka dushimire abantu bose twabanye Jacobine, dushimire abantu bose twabanye, harimo umutipe witwa Mark Freak. Buri munsi dusigaye twunguka abashuti bashyashya, buri munsi dusigaye twunguka abashuti bashyashya kandi muri ab'agaciro kuri twebwe. Mwama mwakoze cyane, nuko mamu twereka ko ibyo tubagezaho nyine mamu uri kubyakira neza. Uwo muntu witwa Mark Freak dukurikiye aho ku Gisozi, ndizera ko umeze neza cyane n'abandi bantu bose. Ari n'itsinda ryitwa MNG ririmo abatipe benshi abana bo muri karitsiye yitwa ku Muhima. MNG ni umurango ni Muhima new generation. Urubyiruko rwose ruba muri MNG abana mwese turabasuje, muri ab'agaciro cyane. Hanyuma showbiz trends Jacobine, ariko hari umuntu wakubwiye ngo ukore list, yakubwiye ngo urimukorere inbox mu gikari ngo mukorere akaliste nyine k'iki cyumweru gisigaye muri Kigali, indirimbo ashaka kumva ndaje nicare nzigutegura. Yohana zimukorere kabisa. Reka dushimire Jeff wari uri kuri technique akoze cyane. Hanyuma showbiz trends mu kanya nimba wacitswe mu kanya gatoya, ikiganiro cyose kiraba kigeze kuri YouTube ya BTN TV, ya BTN TV Rwanda, ndetse uhasanga n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye biba byatambutse hano n'amakuru by'umwihariko. Murabizi ko amakuru rwose icya mbere ni amakuru yose ya BTN aba ari hariya kuri YouTube. Ni ukujya ukandika BTN TV Rwanda ubundi ugakora na subscribe, please subscribe kana share. Hanyuma abantu mwese bari badukurikiye burya nta kandi byose gahora mitama, naho ku munsi w'ejo saa 5 tubabwira andi makuru azabagezweho. Nakoze cyane.